ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya ko kwifuriza ikaze wowe wahisemo kubana natwe. Nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Nyuma yuko mu karere ka Rubavu humvikanye ibyo benshi bise amayobera, abandi bakabyita inkuru y'amahano, abandi bakabyita amayobera name, ibi byabaye kwa 31 kwakira 2023 ubwo ku kigo cy'amashuri cyanzarwe habaga ishyano, maze abatetsi bakaza kwiriza abanyeshuri ubusa, ababyeyi benshi bagatangara batangajwe n'ibyabere kuri iki kigo. Kuri ubu hamenyekanye amakuru mpamo ku byerekeye amarozi avugwa muri aka gace, bivugwa yuko ayo marozi ariyo yaba yarahindutse intandaro mu kuba aba bacana umuriro ukazajya uhita wizimya. Wakwibaza ngo ibi by'amarozi mu kigo cy'amashuri byaba ari biki? Ibi nibyo tugiye kukuvira imuzingo nyuma yo gufata akaruhuko gato, ariko turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa abone, ugakandaho n'akazugera kahaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahima gutega no kugezaho umunsi ku munsi. Reka dufata akaruhuko gato tuze tukuramburira ibyo aya marorerwa yumvikanye mu karere ka Rubavu. Nongeye kugwa ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Kera kabaye abantu batari bakeya baje kuvumbura amakuru mpamo ku byerekeye amarozi amarorerwa adasanzwe yumvikanye mu karere ka Rubavu. Wakwibaza ngo byagenze gute kugira ngo abacaniriye amazi akanga gushya baze kwiriza abanyeshuri ubusa? Mbese ibi ni ibiki? Inkuru mpamo kuri ibi yaba iteye ite? Dutere inkunga urebe munsi iki kiganiro handitse sabone cyangwa subscribe, ukandeho n'akazugera karibu hazuga kandeho, kuko Kigali News ari ishakiro ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Uzajya ubona amakuru yose tugutegurira ndetse uzajya ubona mbere y'abandi bose. Iyi nkuru rero yumvikanye ikababaza abantu batari bakeya, yumvikaniye ku ishuri rya Centre Scolaire cyanzarwe riherereye mu karere ka Rubavu, aho abanyeshuri bataka inzara ndetse bakarira cyane bikomeye, bavuga yuko ngo habaye ibisa n'amayobera ubwo abatetsi bo muri iki kigo bacanaga umuriro uko bawucanye ukazajya uhita uzima, nyamara bari bagamije gutekera abanyeshuri shuri. Ibi byabaye kuri wa 31 ukwakira 2023 nyuma yuko iri shuri rihinduye abatetsi, maze abashya bakaza kugorwa cyane no gucana umuriro ngo babashe gutekera aba banyeshuri. Amakuru yaje kumenya ko umuriro wacanwe ngo byagera isaa 11 z'umugoroba amafunguro, ngo nibwo ngo byaje kugerageza nyine ngo afungura aboneka bitinze cyane, nyamara ngo yarasanzwe aboneka mu masaha ya saa sita. Abanyeshuri bavuga yuko bishwe n'inzara cyane nyuma yo gutegereza amafunguro ya saa sita nk'ibisanzwe, ariko amaso agahera mu kirere. Hari abavuga yuko no ku wa mbere bariye ibiryo bidahiye, bigakekwa yuko ngo hari n'abana bo mu mashuri y'incuke byagezeho ingaruka ku rwego rukomeye, ngo ndetse bikaba byarababaje ababyeyi batandukanye. Ababyeyi barerera kuri iri shuri bavuga yuko abana bariraga ku gihe, ariko ibyabaye nabo ubwabo ngo byabateye urujijo rukomeye cyane. Umwe muri aba babyeyi yatangaje agira ati abatetsi bari basanzwe bari barabahinduye bitewe na perezida w'ababyeyi ngo wari mubi, hanyuma abatetsi bashya baje ngo bari bari gucana umuriro ukajya uhita uzima, ngo kandi ngo bahereye mu gitondo bacaniriye amazi ariko amazi yanga gushya burundu. Aba batetsi bashya bivugwa yuko bazanywe ku isiri rya perezida w'ababyeyi. Bamwe mu bayobozi n'abarerera kuri iryo shuri ngo ntabwo bigeze bishimira iki gikorwa cyakozwe, ngo kuko bitari ibintu byiza. Amakuru avuga yuko hari abashaka ko ngo perezida w'ababyeyi avaho binyuze mu nzira zose zishoboka, zirimo n'iki kibazo cyo guteka ibiryo ngo bikanga gushya.
Nzabahimana Evariste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe avuga yuko basuye iki kigo bagasanga ikibazo ari abatetsi bashya baguwe no guteka cyangwa se gutekera muri muvero ndetse no guteka mu buryo ngo batari basanzwe batekamo. Mu ijambo yatangaje agira ati icyo kibazo twarakimenye dukurikiranye dusanga kuri iri shuri barirukanye abakozi batekaga bazana abakozi bashyashya kugira ngo baze guteka baza kugorwa cyane nuko batekera muri muvero ndetse biza kubananira bituma abantu batari bakeya babwirirwa inzara yica abana. Gitifu Nzabahimana avuga yuko bagiriye inama iki kigo uburyo bakoresha kugira ngo abana barire ku gihe. Nubwo uyu muyobozi atangaza ibi, umwe muri aba batetsi yagaragaje yuko nubwo benshi bemeza ko ngo byabananiye gutekera muri muvero, uyu arabihakana akavuga yuko ngo ahubwo icyabaye ngo umwe mu bateka cyangwa se mu bari basanzwe bahatekera ngo baba barasize bakoze ubufindo kugira ngo ubwo bazagerageza gucana uyu muriro bizange ngo kuko nubwo bagerageje kuwucana ukaka ngo bacaniriye amazi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba aya mazi atari yashya ngo kandi nyamara ngo bari bashyizemo inkwi zihagije bakagerageza guteka ariko bikanga bikaba iby'ubusa. Aya marozi uyu nguyu avuga kugeza ubu nta urayabonera gihamya cyane yuko kugeza ubu ntacyo itegeko rihana mu Rwanda cyari cyagena cyangwa se ngo ishyireho igihano icyo ari cyo cyose ku byerekeye uburozi cyane yuko nta gihamya na kimwe cyemeza ko koko ubu burozi bwaba bwarabaye. Benshi mu baturage baturiye aka gace bemeza yuko aya makuru ababaje cyane bavuga yuko niba koko ibi by'amarozi byaranabaye uwabikoze ngo yaba ari umuntu utari mwiza ngo cyane yuko ngo aba bana aribo bishwe n'inzara ngo kandi mu by'ukuri barengana. Usibye ibi kandi nubwo uyu uteka yemeza yuko ngo bishobora kuba ari ibirozi abandi bakavuga yuko ari ubumenyi bukeya mu kuba aba batekera kuri muvero. Ibi byakomeje kugorana ndetse kugeza ubwo abahatekaga baje kongera kugirirwa icyizere bakagarurwa mu kazi kugira ngo ibintu birusheho gukomeza kujya mu buryo no gukorwa uko byakabaye bikorwa kuruta uko aba bana bakomeza kwicwa n'inzara mu gihe ibi byose bitari ngombwa. Aya makuru ni amakuru mpamo avugwa mu karere ka Rubavu aho byavugwaga yuko ngo bacyaniriye amazi akanga gushya abanyeshuri bakaza kubwirirwa. Amakuru mpamo yararimo nuko aba bakomeza kwisobanura bavuga icyaba cyarabiteye nubwo ubuyobozi bw'umurenge bwagiriye inama ubuyobozi bw'iki kigo ko bukwiye gufata iya mbere mu kugarura abari basanzwe bateka kugira ngo hakemurwe ikibazo cy'inzara aba banyeshuri bakomeje kugaragaza cyane yuko aba banyeshuri banemeza ko ibiryo bariye kuwa mbere ngo byabagizeho ingaruka ariko cyane cyane abana bo mu mashuri y'incuke ngo bikaba aribo byagizeho ingaruka zikomeye biturutse kuba ngo bitarigeze bishya. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira niryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa se sabone ugakandaho n'akazogera kahaza ukagakandaho kugira ngo wemeze ko uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahuma gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhaye muronke. Yeah.